السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، نشمني كوزني بيا الله سبحانه وتعالى أما هرني بيشا بيساكاري كواسوز لجنوانا مهانوزي محمد صلى الله عليه وسلم ونبي ونبي سانجي رانجين دوبي نبامكوريكي نبامكوريكي يكو جزاكو موسي ميروكا دوسما الله سبحانه وتعالى يكو يا دوشيرا مريبو كبغي موهزي اللهم آمين ما نتكو هاتشيري وسابي وشيدي تكواري بيهامي جيهامي يا الإنابة جيهامي هو غروتشيرا الله سبحانه وتعالى تونغو هو غروتشيرا الله سبحانه وتعالى نكي غريمانا وغروتشيرا الله ukora ibikorwa byiza ureka n'ibikorwa Allah yakubujije tubona yuko biri min anwa'i al-ibada biri mu moko ya ibada biri mu moko ya ibada Allah subhanahu wa ta'ala tegese kumugaragira kuri ayo moko ya ibada tubona gihamya yayo iri muri suratu Zumar aya 54 wa Allah agira ati wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah mwibombarike aho Allah agira ati wa anibu ila rabbikum mugarukire umuremyi wanyu Allah subhanahu wa ta'ala wa aslimu lahu munamwibombarike mwicishe bugufi munsi y'amategeko ye min qabli an ya'tiyakum al'adhab thumma la tunsarun mbere yuko mugerwaho n'ibihano nyuma nimutabarwe na Allah subhanahu wa ta'ala twabonye gusobanura Sheikh Abdul Rahman بن محمد ابن قاسم الحنبلي رحمه الله تعالى وسؤال نريتانزي كوريو آية السوزة جيلة تيوكو أي ما تجي وكوب الله سبحانه وتعالى يتجيسي أبا غرقو بي كوغارو تيرا الله يبجو بيغرقزاكو إيشو تينو أري عبادة كويراكو الله سبحانه وتعالى أكوندا إيشو جيكورغوا نكوفوكي إيشو الله تجيسي أبا جيكوندا abagikunda yuko bagaragu bagikora mu idini ya Allah subhanahu wa ta'ala bakagikora bagaragira Allah subhanahu wa ta'ala bakereza Allah araje navuga ati fasarfuha li ghayri Allah shirkun akbar kubu wa fata'i ibada yukugarukira Allah subhanahu wa ta'ala kubu wa ifata ukayikorera undi utari Allah subhanahu wa ta'ala uko yameze kose icyo gihe ibibaye ibangikanya cyo gihe umuntu abakozi ibangikanya arikuru ibangikanya arikuru ndya abangikanya rivana umuntu mu busilamu hariho twagarukiye ubushize kuri dalili igaragaza iyi ibada indi ibada ikurikira Sheikh Muhammad rahimahullahu ta'ala yavuze yaravuze ati wa dalilu al-isti'anati qawluhu ta'ala nguna gihamye ya al-isti'ana gihamye yo kwiyambaza Imana gusaba Allah subhanahu wa ta'ala yuko yagutera inkunga kuko gusaba Allah ko yagutera inkunga nabyo biri muri ibada ni igikorwa cya ibada umuntu akora yiyegereza Allah subhanahu wa ta'ala rero dalili yacyo dore yuko ahantu hose ibada yose mu idini igomba kubifite gihamya igomba kubifite dalili yaba cyangwa se hadithi hari uzasanga ibada mu idini ifite ana hadithi cyangwa se ugasanga iyo ibada yarategetswe muri aya gusa cyangwa se yarategetswe muri hadithi gusa cyangwa se yarategetswe hose ikaba ifite aya na hadithi ni ukuvuga rero ibada igikorwa cya ibada cyari cyo cyose kigomba kuba gifite gihamya kandi iyo gihamya ikaba ari sahihi niba ari hadithi akaba ari hadithi iri sahihi yacyo ku ntumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama ikaba ari hadithi idafite ikibazo iyo hari hadithi ifite ikibazo itujuje ubuziranenge bwa hadithi wenda ari hadithi iri dhaif cyangwa se ari hadithi mawdu' yahimbwe n'ibindi nk'ibyo ngibyo icyo gihe iyo hadithi ntabwo ishingirwa mu gukora ibada igomba kuba ari ibada igomba kuba ari hadithi iri sahihi kugira ngo ibada y'umuntu kugira ngo umuntu akore ibada iyo ibada niba yaravuzwe na hadithi iyo hadithi igomba kuba ari sahihi ikintu cya mbere kibanza kurebwa ese iyi hadithi yivugo y'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam yivugo itiri ko ari intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam ese yaba ari sahihi yari sahihi icyo gihe
iyo ibada umuntu atese kuyikora akayikora nko kwinwa imana sallallahu alaihi wasallam ayikoze naam yaba ari umugereka yaba iyo ibada yaba ari sunna icyo gihe abategetse gukora niba koze iyo sunna abategetse kuyikora nko kwinwa imana sallallahu alaihi wasallam ayikoze ntago isoni ngo kwera ko ari sunna ngo ayikore nko abishatse la condition ya buri ibada yose umuntu akora nuko igomba ko yuje ibintu bibiri ikintu cy'ambere nuko ibada umuntu akoze agomba kuba ikoze kubera Allah subhanahu wa ta'ala wenyine gusa nta kindi kibyihishe inyuma nta kindi kihishe inyuma y'uwo mugambi icyakabiri nuko iyo ibada agomba kuyikora akurikije uburyo intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam yayikoze ntacyo yongeyeho nta n'icyagabanyije nkuko Allah bitubwira laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana mufite urugero rwiza mukura ku ntumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ni ukuvuga rero intumwa y'Imana niwe dukuraho urugero urugero rwiza mu gukora ibada mu idini yacu naam rero dalili kuri kiri dalili ya isti'ana dalil ni gihamya yo kwiyambaza imana gusaba Allah gutera inkunga kuba wasaba Allah ko gutera inkunga iyo nabyo ni ibada muri ibada twategetswe na Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'ani ndetse tuzitegeka ari intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam mvugo zayo ودليل الاستعانة قوله تعالى دليل يا استعانة جهام يا استعانة يكيان بزمانة قصب الله أغتير مونغا ننفقو إيمان جيلتي إياك نعبد وإياك نستعين ونوي مانا نوي قصة دسينغا كان نوي قصة تكيان بزا نوي قصة تغراجيلا كان نوي قصة تكيان بزا دسابا إيمونغا Iyo ni dalili igaragaza yuko alisti'ana kwiyambaza imana ni ibada muri ibada tuyese gukora Allah tigese muri Qur'ani ndetse ni numwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ikabitegeka muri hadithi zayo zitandukanye Sheikh Abdul Rahman mu gusobanura alisti'ana dore ko isti'ana ari gusaba ko Allah gutera inkunga mu byawe byose yaba mu idini no mu isi yawe kintu cyambe tugomba kumenya nuko ntabwo umuntu ashobora kuba yagira icyo agera ku buzima bwano kuri iyi si Allah atamuteye inkunga iyo umuntu rero ashatse kwiyumvisha ko ibintu bye byose ari ubyikore ari ubyigezaho uwo nguwo aba afite kufuru ni'ma aba afite guhakana uwo nguwo aba ahakana inema z'imana kumva yuko umuntu yihagije adakeneye imana nta bufasha na buke akeneye ku mana bitewe n'ubutungo Allah amuha yakishuka icyo gihe uwo muntu aba ari mu nzira yoreka Muzi ishobora kuba yamworeka ni ukuvuga ibyo umuntu agezeho byose yaba mu idini cyangwa se mu buzima bw'isi busanzwe ibyiza byose umuntu agezeho aba yabitewemo inkunga na Allah subhanahu wa ta'ala iyo ni imyemerere buri musilamu agomba kurangwa nayo mu mutima we akabyemera yuko nkuko Allah bivuga wa ma bikum min ni'matin fa min Allah Allah aravuga ati inema zose mufite ingabire zose mufite imana yabahundagajeho faminallahi izo nzo zose ni z'imana zituruka ku mana ni ukuvuga rero inema yose waba ufite y'idini cyangwa se y'isi yose utegetse ukwemera mbere y'uko uyambaza imana ugasaba imana ngo igutere inkunga igufashe utegetse ukwemera ko ari inema y'imana yaturutse ku mana icyo ni icya mbere icya kabiri nyuma yuko umaze kubyemera dore ko imyemerere nibanza kuza mbere y'igikorwa ubanza kwemera mbere wamara kwemera nyuma yo kwemera hanyuma ugasaba Allah subhanahu wa ta'ala ko yaguhundagazaho inema ze akaragutera inkunga mu byawe byose ukora witeza imbere mu idini yawe no mu isi yawe ikindi natubonereho wenda kuvuga yuko hari abantu kuze gusanga rimwe na rimwe nashobora kuba yakwifashisha ururimi rw'ikinyarwanda agashaka kuba ya yahindura ibisobanuro by'idini yifashishije ururimi rw'ikinyarwanda yo ni amakosa kuba umuntu yasaba ko Allah mutera inkunga al-awn al-isti'ana bisobanuye talabu al-awni al-isti'anatu billahi bisobanuye talabu al-awni min Allahi ni ugusaba ubufasha ku mana ko imana yagufasha kuba wasaba ko imana yagufasha ibyo ntabwo bisobanuye ko umuntu aba abangikanyije imana byumvikane neza hari umuntu hari abantu bamwe na bamwe bakunze gufata ikinyarwanda bagashaka kucyitwaza
bafite ibisobanuro by'idini kandi ibyo ntago ari byo ibyo ntago bikwiye no kuvuga rero kuba wasaba ko Allah gutera inkunga akagufasha nta kibazo kirimo no kuvuga wowe ubwawe ntago wishoboye ariko Allah subhanahu wa ta'ala ibyo ukora byose tawfiki zose inkunga zose gutera kuba yagutera inkunga mu kintu agashyiramo umugisha ibyo ngibyo byita ko Allah gutera inkunga kuri icyo kintu kuvuga rero alisti'ana iyo sin abinyo bita ko ari sinu talabiya ni sini yo gusaba igihe cyose iyo haje sini mu nshinga y'icyarabu urugero wenda istighfar isti'ana istighatha iyo sini bita ko ari sini y'iki ni sini y'ubusabe yo gusaba ko Allah gutera inkunga isti'ana urasaba ko Allah gutera inkunga akagufasha n'ukuvuga rero icyo ni kintu umuntu akwiye kuba kwitondera cyane ibisobanuro by'idini ntago bihindurwa nuko umuntu wenda yabyumvishe akaba yakumva wenda twabyita ko byaba ari ukudasobanukirwa ikinyarwanda urugero nka hadithi igira iti man yuridillahu bihi khayran yufaqihu fid-din iyo hadithi ni sahihi igira iti wa wundi ngo Allah ashakiye irada ijambo irada bisobanuye gushaka rero ngo wa wundi Allah ashakiye ibyiza yufaqihu fid-din amuha gusobanukirwa idini ntabwo irada ivugwa ahangaha ntabwo ari uguha kuvuga ngo wa wundi ngo Allah ngo ahaye ibyiza la ibyo ngibyo ubugiye gusobanura bitari byo kubera ko ahangaha man yuridillahu irada ivugwa ahangaha mu rurimi rw'icyarabu irada bisobanuye ubushake gushaka nkuko Allah avuga muri Qur'ani fa'alun lima yuridu Allah akora niwe ukora ibyo ashatse urumva rero ushatse gusobanura ngo man yuridillahu bihi khayran ushatse kubisobanura yuko ngo uwo Allah ahaye ibyiza ugashaka gusobanura irada ugashaka kwisobanura ko ari ugutanga ni ukuvuga na hariya kuri fa'alu lima yuridi bizagusa gusobanura ngo Allah akora ibyo atanga kandi ibyo ntago ari byo ni ukuvuga rero umuntu akwiye kwitondera cyane kuba yakwicanga umuntu yirinde kuba yakwicanga ngo akore iki ngo abe yakwitiranya irada ugushaka kw'Imana abyitiranye no gutanga gutanga biratandukanye Allah aravuga ati intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam iravuga iti ni ukuvuga Allah akora iki intumwa y'Imana sallallahu alayhi wasallam iravuga ati ngo inama ana kasimu nanjye ngo mu by'ukuri ngenda bahereza nk'abagabira wallahu yu'ti Allah akora iki njye ugabanye hagati yanyu ngo intumwa y'Imana ikora iki Allah akora iki wallahu yu'ti Allah agatanga iyo ni hadith ni ukuvuga rero ahangaha wallahu yu'ti Allah agatanga agaha iki agaha abantu ibyo ngibyo birumvikanye kubera ko yu'ti bisobanuye gutanga tayari ni ukuvuga rero ugutanga n'ugushaka biratandukanye kandi byose birahari muri Qur'an no muri hadithi z'intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallam ni ukuvuga rero umuntu akwiye kuba yakwitonda ntiyitiranye ibintu man yuridillahu bihi khayran wa Allah ashaki ibyiza ni ukuvuga Allah yamushaki yashakiye umugaragu we ko abone ibyiza yufaqihu fid-din amuha gusobanukirwa idini nkuko Allah avuga muri Qur'an fa'alun lima yuridu Allah akora ibyo ashatse fa'alun lima yuridu akora ibyo ashatse ni ukuvuga rero wenda icyo ni kitonderwa ku muntu ukunze kwitwaza rimwe na rimwe akitwaza ikinyarwanda ashaka gusobanura aya cyangwa se hadithi ashaka gusobanura n'aba ashaka kwishakira ubugororangingo butari bwo ni ukuvuga umuntu akwiye kuba yakwitondera cyane ibyo ntibitugaragaza ko dukwiye kuba twakora iki dukwiye kuba twakongera ubumenyi bw'idini tukiga idini tukarisobanukirwa tukarushaho gushaka ubumenyi umuntu akarushaho gushaka ubumenyi ntitugarukire gutyo gusa ko ururimi rw'icyarabu cyangwa se idini ntago risobanurwa n'urundi rurimi ngo umuntu aze ngo ashake gufata urwo rurimi ari rwo ashaka gusobanuza Qur'ani yitwaje urwo rurimi rutari rw'icyarabu la ni ukuvuga ururimi rw'icyarabu rugomba gusobanurwa mu kintu rugomba kuvuga nk'uko rusobanuye hehe nk'uko rusobanuye umuntu agomba gusemura ururimi rw'icyarabu akarusemura nk'uko ruvugitse ni ukuvuga rero irada bisobanuye gushaka bisobanuye ugushaka ntabwo bisobanuye ugutanga nama dukomeze ni ukuvuga rero alisti'ana ni ugusaba Allah yuko agutera inkunga kandi mbere y'uko usaba ko Allah agutera inkunga ni uko ugomba kwemera yuko inkunga zose ari za Allah subhanahu wa ta'ala uzite Allah ni utera inkunga izo nkunga zose ni za Allah ukemera yuko we ntacyo wakwifasha Allah ataguteye inkunga ukumva kuri kiremwa cy'ikinyantege nke nk'uko Allah bivuga muri Qur'ani
قل يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله فقوتي يمي بانهو نبقى مراتيني متيني إيمانا أغلبتي أنتم الفقراء إلى الله متيني إيمانا كما سوكت كويسي إبقى بجوسي أبان ووسي نابقوت كيفاشي دوتيني الله سبحانه وتعالى دوتيني الله مري قوضة جوزوسي والله هو الغني الحميد وكان دي الله نيوكونغا هاي نيوكونغا أراكونغا هاي نهواتيني الحميد نيروغو شيمنا ishimwe n'ikuzo byose n'ibisingizo byose byiza byose nibye no kuvuga rero aha nga muri aya Allah tugaragaza yuko twebwe ibiremwa muntu turi abanyantegenye dukeneye imana mu buzima bwacu bwose niyo umuntu ageze ku rwego rwo kumva yuko we ubwe yihagije adakeneye imana bitewe n'umutungo muke Allah muhaye turavuga umutungo muke kuko umutungo uzaheruka no kurangira n'utarangira kiriho nubundi azapfa usige urabona ntacyo uwo muntu ntacyo bajyanye abagiye kumara ntacyo twaye no kuvuga rero iyo umuntu ageze ko kwiyumvisha yuko we ubwe yihagije uwo muntu abari ahantu abari ku nzira mbi iyo nzira ibigiye kumworeka kuvuga rero ntabwo umuntu yihagije umuntu akeneye imana niyo bavu duhora tubwira Allah buri munsi iyyaka na'budu man we gusa tugaragira wa iyyaka nasta'in kandi niwe twiyamba dusaba inkunga ibyo bintu wenda bisobanuke neza umuntu ntabyitiranye kuba Allah subhanahu wa ta'ala yaguhaye umutungo uje ushimira imana ariko ntuziyumvishe ko ngo ni njyewe kwa kunsanga abantu bavuga ati ngo iyo ntaza kwigana ngo yari kubona bino iyo ni shiriki n'uyu muntu abari gukora kumva yuko ari wigeje ku kintu ni Allah agushoboje kugira ngo wige kugira ngo guhakazi ni kuvuga Allah aguhaye impamvu umaze gukora impamvu Allah aguha rizki nkuko hari uwundi wize nk'ibyo ngibyo wize ko tabifite adafite nk'ibyo ufite wabisobanura ute nibibona ko ari amashuri yaguhesheje ibyo ufite ese abandi biza amashuri nk'aya bakanakurenza bakaba badafite nk'ibyo ufite ibyo wabisobanura ute bavuga ko bo ari injiji n'ubu yagiye rero abarimo kwibeshya no kuvuga rero kwe dukora impamvu yo kugira ngo tubone ubuzima bw'isi umuntu abe yabaho neza ariko ntabwo izo mpamvu arizo dukesha iki izo mpamvu ntagazo dukesha ibyo dufite tubikesha imana iyo yadushoboje no gukora izo mpamvu no kuzikoresha hanyuma akaduha iki akaduha kubw'ingabireze kuko Allah akora iki Allah ni utanga Allah huwa al-mu'ti Allah ni utanga la mani alima a'tayta kuko duha tubivuga mu bisingizo bya buri munsi dusingiza imana nyuma ya nyuma ya buri swala itegeko la mani alima a'tayta mara nta wakwimo wahaye ni kuvuga Allah hayi nta wamwima ولا معطي لما منعت كان نان وهو يمني نكوفو غاريرو الله سبحانه وتعالى هو المعط هو المانع والمعطي الله نيو كوزيكي نيوي ويما اومونو كاند وو الله يمني نتا واموها ndetse ni nawutang kandi wo Allah haye nta wamwima نكوفو غاريرو كاند ibyo ngibyo Allah سبحانه وتعالى bisobanuye muri Qur'ani muri sura Fatir mu ntangiriro za aya ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها الله رفقه تيبجو الله فنقول يا أبقرقو بموهي مموهي زال الله فلا ممسك لها نهوابي كميرا يبجو الله هيا أبقرقو بموهي زي مونغابي زي زيز تندوكاني موهي زي فلا ممسك لها نهوابي كميرا وما يمسك نيبجو الله يماني مبقى يبجو الله يا كميري ينهابي جيز كوارون أكابجي مبانو ntabakora iki fala mursilahu min ba'dihi nta wundi wabihereza bagaragube nyuma yuko Allah bibimye no kuvuga rero icyo ni ikintu kingenzi cyane dukiye kuba twazirikana yuko ibyo tugezweho ibyo tugeze ibyo twagezeho byose mu byiza ni inkunga y'Imana Imana ibaduteye ni kandi ni Allah wabitugejejeho kubera ko ikiremwa muntu uko cyaba kimeze kose uko cyaba gikize kose gikeneye imana mu buzima bwacyo bwa buri munsi nkuko intumwa y'Imana sallallahu alayhi wa sallama yatwigishije kuza dukora ibisingizo bya buri munsi tuvuga ati allahumma aslih tuvuga tuti allahumma aslih li sha'ni kullah mana ndagusaba yuko wantunganyiriza ibyanjye byose wala takilni ila nafsi tarfata ayn kandi mana ntundekere roho yanjye mbega ntunterane undekere roho yanjye mbega undekere roho yanjye tarfata ayn uguhumba kwijijwa kundi uguhumbya kwa kundi umuntu ahumbya gutya yo niba tarfata ayn uguhumbya kwijumbega akubira ko Allah aramutse Allah agutereranye
akakurekera ibyawe akaguterana kawe rwo guza kwabari giye kingana no guhumbya kwijisho cyo giye bya byose bitabyangirika byose bitayibama kavuyo nta kintu ushobora kuba kwigezaho no kuvuga rero umuntu akeneye imana akeneye inkunga z'imana igihe cye cyose na mbega muri buri mwuka uhumeka buri mwuka usohora n'uwundi winjiza ukeneye imana nta gihe na kimwe umuntu ashobora kuba yabaho mu buzima bw'isi cyangwa se kumerwa mu buzima bw'imeruka ngo abeho adakeneye imana dukeneye imana mu buzima bwacu bwa buri munsi niyo mpamvu tugomba kwiyambaza niyo mpamvu rero kugira ngo ugiye ku rwego kuba kwiyambaza imana ukumva kuri kwiyambaza imana koko nuko ugomba kufite imyemerere y'uko ubwawe anta fakirun ila Allah we ukeneye imana ntabwo imana igukeneye imana y'ubwayo ni gani yun Allah rihagije arakungahaye kuvuga ntacyo gukeneyeho ni ukuvuga rero wakwigomeka ntacyo byagabanyiza mu butunzi bw'imana nta nicyo byagabanya mu bigega by'imana wakona ibada nari cyo byakongera mu buhambare bw'Imana ntacyo no kuvuga rero ibyo dukora byose fali anfusina ni kubwa inyungu zacu niyo dukosheje Allah turinda ibyaha niyo dukosheje abari kubwa igihombo cyacu twe ubwacu ntago ibi bidukora bigaruka ku Mana ntanubwo igiza dukora bigira icyo byungura Imana ahubwo nitwe Allah nitwe twa turi kwigirira neza naam Sheikh Abdurrahman mu gusobanura al-isti'ana yaravuze ati wa annaha ibadatun bal ajallu al-ibadat ngo nukwemera isti'ana nukwemera yuko ari ibada umuntu cyose kwemera ko ari ibada igikorwa ngaragira mana gihambaye cyane ngo ahubwo kirahambaye muri ibada z'Imana muri ibada dukorera Imana ngo wahiya tajma'u aslayn ngo ibada yo kwiyambaza Allah subhanahu wa ta'ala ngo ikusanyije imisingi ibiri ikusanyije ibintu bibiri icyambere athiqata billah icyambere gikubiye muri ibada muri imisingi ibiri harimo athiqata billah harimo kwizera imana ubuzima bwe bwose ukizera imana kuko iyo wiyambaje imana kuvuga ngo wizera imana wali atimada alayhi icya kabiri umusingi wa kabiri kubiye mu kwiyambaza imana wali atimada alayhi no kwishingikiriza imana ukiringira Allah subhanahu wa ta'ala no kuvuga rero kugira ngo umuntu yiringire imana kugira ngo umuntu yiyambaze imana nuko agomba kurangwa n'ibintu bibiri muri uko kwiyambaza imana muri uko gusaba Allah inkunga ikintu cy'ambere n'ukwizera imana kuko ntabwo wakwiyambaza utizeye cyo ni cy'ambere tujye no buzima busanzwe mu bintu abantu bafitiye ubushobozi ntabwo wajya kwiyambaza umuntu kandi uziko yakugirira nabi urugero wenda uziko umuntu atagukunda ashobora kuba yanakugirira nabi ntabwo wajya kumusaba urugero ntabwo wajya kumusaba icumbi kandi uziko uyu muntu isaha n'isaha ashobora kuba yangirira nabi urumva ngo no buzima busanzwe umuntu ajya gusaba inkunga uwo yizeye ko ashobora kuba yagira icyo amumarira kubyo uyu muntu ashoboye mu buzima bushobozi Imana yamuhaye ni ukuvuga ari ikintu cya mbere umuntu agomba kurangwa nacyo umusingi wa mbere wo kwiyambaza imana ni athiqata billah ni ukugira icyizere ku mana kuba wizeye imana ufite icyizere ku mana cyiza nta gushidikanya ufite icya kabiri wali atimada alayhi no kwishingikiriza imana ukiringira imana ni ukuvuga iyo wiyambaje imana uba wiringiye Allah subhanahu haba harimo muri uko kwiyambaza imana haba harimo no kwiringira imana ni ukuvuga wiyambaje imana kubera ko harimo ufite no kwiringira iyo mana wiyambaje ngo igutere inkunga kuvuga rero ibyo bintu bibiri nibyo bikubiye mu kwiyambaza imana Sheikh Abdurrahman aravuga ati kala shaykhul islam ngo Ibn Taymiyyah rahimahullah aravuze ati ta'ammaltu anfa'a ad-du'a fa idha huwa su'alu Allah al-'auna 'ala mardatihi Sheikh Islam yaravuze ati ngo natekereje ngo naricaye ndatekereza ndacenshura nsanga yuko idua nziza ifite akamaro kurusha andi madua yose umuntu avuga mu idini nsanga ari ugusaba imana ko yagutera inkunga ala marubati zo gukora ibyo imana yishimira yaricaye aratekereza nk'umumenyi Allah hayo ubumenyi aricaye aratekereza asanga idua nziza ifite akamaro
irenze ubundi busabe bwose umuntu yakora yasaba mu idini asanga ari ugusaba Imana ko yagutera inkombe yagusaba Imana ko yagutera inkunga yo inkunga yo kwishimisha yo gushimisha Imana yo gukora ibishimishije Imana ngo iyo ni dua ubwo ni ubusabe bukomeye cyane buhambaye kurusha ubundi bwose. Sheikh Islam rakomeza aravuga ati thumma ra'aytuhu fil fatihati fi iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyuma maze gutekereza maze kubitekerezaho cyane nza kubona ubwo busabe bufite akamaro kurusha ubundi bwose nza kubusanga muri suratul fatiha mu isura yiswe urufunguzo mu mvugo y'Imana igira iti iyyaka na'budu mana niwe gusa tugaragira wa iyyaka nasta'in kandi niwe gusa twiyambaza. Urumva rero agaciro k'iki agaciro kwiyambaza Allah subhanahu wa ta'ala agaciro kwiyambaza Allah subhanahu wa ta'ala. Tugarukire ahangaha tuzakomeza ubutaha. Ni kuvuga rero ikintu gikomeye cyane Sheikh Islam avuze yatekereje ku busabe bw'ingirakamaro bufite akamaro kurusha ubundi bwose mu idini aza gusanga ari ugusaba Imana ko yagutera inkunga mu kwishimisha. Ni ukuvuga no mu gushimisha Allah no gukora ibishimishije Allah umuntu akeneye inkunga iturutse kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuba yasaba Allah ko yamutera inkunga kubera ko ntabwo umuntu yakora ibada Allah atamuteye inkunga. Kuba rero dukeneye kuba twasaba Allah adutere inkunga dukora ibyo we ashaka nkuko duhora tubivuga muri ibada bwose buri muri suratul fatiha mana niwe gusa tugaragira kandi niwe gusa twiyambaza. Ni ukuvuga rero nkuko umuntu ahora abivuga buri munsi mu iswala inshuro 17 mu iswala sali buri munsi. Ni ukuvuga rero ategetswe no kubikora akabishyira mu bikorwa ntibibe gusa biri ku rurimi gusa ngo mana niwe twiyambaza hanyuma yamara gusoma yamara gusari akajya kwa shwekuru akajya gusha akajya kubapfumu akajya gupfumura akajya n'ahandi hose mu barozi ngo agiye gukora icyo agiye gushaka ubufasha. Ni ukuvuga uyu nguyu iswala asari nta kimufashije nta kimumariye kubera ko ahora abeshya buri munsi Imana kandi Imana ntabwo ayibeshya kuvuga bari kwishuka. Niba amaze gusaba Allah ngo niwe gusa twiyambaza nyuma akajya kubapfumu ajya kubaca ngo mundebere ngo niba nta mwakuri mu byanjye mundebere niba nta muntu wandoze. Urumva umuntu izo swala ze ziri mu kibazo ni swala ziri mu manegeka. Uyu muntu afite ikibazo gikomeye cyane. Kuvuga rero umuntu akwiye kuba yakwisubiraho cyane. Subhanaka Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.